Tubaha ikaze mwese abadukurikiye, n'ubundi ni kuri Shaka Provisoire. Turacyakomeje kugenda dukosora ibibazo bigiye bitandukanye. Abaduteze amaso n'amatwi, ikaze. Abari kwiga amategeko y'umuhanda, abari kwitegura ikizami cya provisoire, mwese tubahaye ikaze. Twihuse rero n'ikibazo cya mbere cy'uyu munsi, murimo kukibona neza. Kirabaza ngo: ni iyihe myifatire myiza wagira ugeze aho abana bari hafi y'inzira nyabagendwa? Mbese ni iyihe myifatire myiza wagira ugeze aho abana bari hafi y'inzira nyabagendwa? Ubwo bari kuvuga nkawe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. A: itonde, witegereze, nibiba ngombwa ubaburire unitegura kuba wahagarara. B: ihute urenge aho abo bana bari. C: komeza ugume ku muvuduko munini. D: komeza ugendere ku ruhande rw'iburyo. Mbese muri ibi baduhaye, wowe wakora iki? Ese ni A: itonde, witegereze, nibiba ngombwa ubaburire unitegura kuba wahagarara. B: ihute urenge aho abo bana bari. C: komeza ugume ku muvuduko munini. D: komeza ugendere ku ruhande rw'iburyo. Mbese wakora iki? Nizere ko agakayi kawe wagatunganyije n'agakaramu, uri kugenda wandika kugira ngo ubashe kumenya urugero ugezeho wiga amategeko y'umuhanda. Ahangaha igisubizo ni A. Nta kindi ugomba gukora usibye kwitonda ndetse ukitegereza, byaba ngombwa ukababurira, ukaba unitegura kuba wahagarara. Igisubizo ni A. Twihuse n'ikibazo cya kabiri. Ntibyemewe gukoresha telefone, ntibyemewe gukoresha telefone: A: mu biro bya leta. B: mu biro bya polisi. C: igihe utwaye ikinyabiziga. D: ibisubizo byose ni ukuri. Mbese wowe wahitamo iki? Ese ni A: mu biro bya leta. B: mu biro bya polisi. C: igihe utwaye ikinyabiziga. D: ibisubizo byose ni ukuri. Mbese wowe wahitamo iki? Ahangaha rero twihuse, igisubizo ni C. Ntibyemewe gukoresha telefone igihe utwaye ikinyabiziga. Ntabwo byemewe gukoresha telefone igihe utwaye ikinyabiziga. Twihuse ku kibazo cya gatatu. Ikibazo cya gatatu: ikindi kinyabiziga kiguturutse inyuma kiguterera amatara y'urumuri rumyasa, wakora iki? Mbese ikindi kinyabiziga kiguturutse inyuma kiguterera amatara y'urumuri rumyasa, ni iki wakora? A: kongera umuvuduko kugira ngo intera iri hagati yawe n'ukuri inyuma igumeho. B: fata feri y'urugendo kugira ngo umwereke ko ugiye guhagarara. C: emerera icyo kinyabiziga kugutambukaho niba imbere nta cyago gihari. D: nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe wakora iki muri ibi ngibi? Ese ni A: kongera umuvuduko kugira ngo intera iri hagati yawe n'ukuri inyuma igumeho. B: fata feri y'urugendo kugira ngo umwereke ko ugiye guhagarara. C: emerera icyo kinyabiziga kugutambukaho niba imbere nta cyago gihari. D: nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha rero igisubizo nta kindi, ni C. Ikigomba gukora ni ukwemerera icyo kinyabiziga kugutambukaho, by'umwihariko niba imbere nta cyago gihari. Ukagomba kureba ko imbere nta cyago gihari, noneho ukamwemerera kugutambukaho. Ikibazo cya kane. Ikibazo cya kane: mu gihe umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yambuka umuhanda yitwaje inkoni yera y'abatabona, mu gihe umuntu ufite ubumuga bwo kutabona yambuka umuhanda yitwaje inkoni yera y'abatabona: A: umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. B: vuza ihoni ukomeze. C: gabanya, nurangiza ukomeze witonze. D: ibisubizo byose ni ukuri. Mbese wowe wahitamo ikihe muri ibi? Ese ni A: Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. B. Vuza ihoni ukomeze. C. Gabanya nurangiza ukomeze witonze. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ahangaha rero igisubizo nta kindi ni A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gufata iyo nkoni nk'icyapa kimumenyesha ko agomba guhagarara. Igisubizo ni A. Ikibazo cya gatanu. Ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa rumoroki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa romoroki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ni ibihe? A. Metero 1.25. B. Santimetero 30. C. Santimetero 75. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe muri ibi wahitamo iki? Ese ni A. Metero 1.25. B. Santimetero 30. C. Santimetero 75. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo nta kindi ni A. Ni metero 1.25. Igisubizo ni A. Ni metero 1.25. Ikibazo cya gatandatu. Ikibazo cya gatandatu. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa ribonesha ku mpande zose. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira itara ry'ubururu rimyatsa ribonesha ku mpande zose. A. Ibinyabiziga bifite ubugari burenga metero 2 na santimetero 10. B. Ibinyabiziga bya Polisi y'Igihugu. C. Ibinyabiziga ntakumirwa. B. Ibisubizo byose ni ukuri. Mbese wowe wahitamo iki? Ese ni A. Ibinyabiziga bifite ubugari burenga metero 2 na santimetero 10. B. Ibinyabiziga bya Polisi y'Igihugu. C. Ibinyabiziga ndakumirwa. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Mbese wowe wahitamo ikihe? Gusa aha ngaha igisubizo nta kindi ni C. Ni ibinyabiziga ndakumirwa. Ni ibinyabiziga ndakumirwa, igisubizo ni C. Ikibazo cya karindwi. Ikibazo cya karindwi. Iyo romoroki iziritswe ku kinyamitende, velomoteri, n'amapikipiki bidafite akanyabiziga ko ku ruhande, uretse ikinyamitende na velomoteri bidafite umuyobozi, iyo uburumbarare bwayo cyangwa ibyo yikoreye bituma itara ry'ikinyabiziga gikurura ritagaragara, igihe bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Iyo romoroki iziritse ku kinyamitende, velomoteri n'amapikipiki bidafite akanyabiziga ko ku ruhande, uretse ikinyamitende na velomoteri bidafite umuyobozi, iyo uburumbarare bwayo cyangwa bw'ibyo yikoreye bituma itara ry'ikinyabiziga gikurura ritagaragara, igihe bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. A. Itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma. B. Itara ry'icyatsi cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe wahitamo iki? Ese ni A. Itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma. B. Itara ry'icyatsi cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe aha wahitamo ikihe? Aha ngaha rero igisubizo nta kindi ni A. Ni itara ryera cyangwa ry'umuhondo. Cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma, ni itara ryera cyangwa ry'umuhondo, cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma. Ikibazo cya munane, iki cyapa gisobanura iki? Mbese iki cyapa dufite ahangaha gisobanura iki? A. Uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3. B. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. C. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu. D. Hanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu gusa. Mbese wowe wahitamo iki? Ese ni A. Uburemere ntarengwa bwemewe bwa toni 3. B. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. C. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu. D. Hanyurwa n'ibinyabiziga bifite imitambiko itatu gusa. Mbese wowe wahitamo ikihe? Aha ngaha rero igisubizo nta kindi ni B. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. Igisubizo ni B. Ntihanyurwa n'ibinyabiziga bigenewe gutwara ibicuruzwa. Ikibazo cya cyenda. Ikibazo cya cyenda, ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura. Ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura: A. Ibinyabiziga birenze kimwe. B. Ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri. C. Ibinyabiziga birenze bibiri. D. B na C nibyo. Mbese wowe wahitamo iki muri ibi? Ese ni A. Ibinyabiziga birenze kimwe. B. Ibinyabiziga bipakiye birenze bibiri. C. Ibinyabiziga birenze bibiri. D. B na C nibyo. Mbese wowe wahitamo iki muri ibi ngibi? Aha ngaha rero igisubizo nta kindi ni C. Ibinyabiziga birenze bibiri. Ikinyabiziga kigendeshwa na moteri n'ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa ntibishobora gukurura ibinyabiziga birenze bibiri. Twihuse rero n'ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10, ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenga abiri y'ubwoko bumwe keretse ku byerekeye amatara akurikira. Ikinyabiziga ntigishobora kugira amatara arenga abiri y'ubwoko bumwe keretse ku byerekeye amatara akurikira: A. Itara ndangamubyimba. B. Itara ryerekana icyerekezo. C. Itara ndangaburumbarare. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Mbese wahitamo iki? Ese ni A. Itara ndangamubyimba. B. Itara ryerekana icyerekezo. C. Itara ndangaburumbarare. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Mbese wowe wahitamo iki? Twihuse rero, igisubizo aha ngaha ni D. Ibisubizo byose baduhaye ni ukuri. Igisubizo ni D. Ibisubizo baduhaye byose ni ukuri. Twihuse ku kibazo cya 11, iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungwa ku binyabiziga ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbarare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira: Iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gufungwa. Mwihangane, aha ngaha twanditse nabi. Bigomba gufungwa ku kinyabiziga ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbarare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira: A. Imashini zihinga. B. Ibinyabiziga bitwara ibintu bidashobora gufatwa n'inkongi. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe aha wakora iki muri ibi? A. Imashini zihinga. B. Ibinyabiziga bitwara ibintu bidashobora gufata inkongi. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo nta kindi, ni A, ni imashini zihinga. Igisubizo ni A, ni imashini zihinga. 12. Ikibazo cya 12: nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba, igihe ijuru rikeye, kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba, igihe ijuru rikeye, kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira: A. Metero 100. B. Metero 50. C. Metero 40. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese aha wahitamo iki? Ese ni A, metero 100? B, metero 50? C, metero 40? D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo nta kindi, ni metero 40. Igisubizo ni C, ni metero 40. 13. Ikibazo cya 13: ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditse bireba nyir'ikarita cyangwa ibiranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditswe bireba nyir'ikarita cyangwa ibiranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu ibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? A. Mu mezi 2. B. Mu kwezi kumwe. C. Mu minsi 15. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese hano wowe wahitamo iki? Ese ni A, mu mezi 2? B, mu kwezi kumwe? C, mu minsi 15? D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha rero igisubizo nta kindi, ni D. Mu byo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko ibyo bigomba gukorwa mu gihe cy'iminsi 8. Ni mu gihe cy'iminsi 8. Igisubizo ni D. Ibyo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. 14. Kugira ngo berekane ahantu habi cyane, hakoreshwa ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo rimyasa rivuga uburenganzira bwo gutambuka icyo kimenyetso barushijeho kwitonda. Ese icyo kimenyetso gihindura iki ku mategeko agenga gutambuka mbere? Kugira ngo berekane ahantu habi cyane, hakoreshwa ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo rimyasa rivuga uburenganzira bwo gutambuka icyo kimenyetso barushijeho kwitonda. Ese icyo kimenyetso gihindura iki ku mategeko agenga gutambuka mbere? A. Ntacyo gihindura. B. Abo bireba nibo batambuka mbere. C. Abatwaye ibinyabiziga binini nibo batambuka mbere. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese hano wowe wahitamo iki? Ese ni A, ntacyo gihindura? B. Abo rireba nibo batambuka mbere. C. Abatwaye ibinyabiziga binini nibo batambuka mbere. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo ni A, ntacyo gihindura. Igisubizo ni A, ntacyo gihindura. 15. Ndashaka guparika ikinyabiziga iburyo ku nzira y'abanyamaguru. Hano bari kutwereka ishusho, none umuyobozi w'ikinyabiziga ashaka guparika iburyo ku nzira y'abanyamaguru. A. Biremewe munsi y'iki cyapa. B. Biremewe imbere y'iki cyapa. C. Birabujijwe imbere n'inyuma y'iki cyapa. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese hano wowe wahitamo iki? Ese ni A, biremewe munsi y'iki cyapa? B. Biremewe imbere y'iki cyapa. C. Birabujijwe imbere n'inyuma y'iki cyapa. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo nta kindi, ni A, biremewe munsi y'iki cyapa. Iki cyapa kikwemerera kuba waparika aho ngaho. 16. 16. Amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro, igihe ijuru rikeye, kumurika. Mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri cm3 125. Amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijuru rikeye kumurika mu ntera ikurikira ku binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri cm3 125. A. 100 m. B. 75 m. C. 25 m. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe aha wahitamo iki? Ese ni A. 100 m, B. 75 m, C. 25 m, D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo nta kindi ni B, ni 75 m. Igisubizo ni B, ni 75 m. 17. Ku manywa urumuri rudahagije, hatabona neza, ni ayahe matara y'urugendo ugomba gukoresha? Mbese ku manywa urumuri rudahagije, hatabona neza, ni ayahe matara y'urugendo ugomba gukoresha? A. Amatara yo kubisikana n'amatara kamenabihu. B. Amatara kamenabihu y'imbere. C. Amatara yo kubisikana. D. Amatara kamenabihu y'inyuma. Mbese wowe ni ayahe matara wakoresha muri aya ngaya? A. Amatara yo kubisikana n'amatara kamenabihu. B. Amatara kamenabihu y'imbere. C. Amatara yo kubisikana. D. Amatara kamenabihu y'inyuma. Mbese wahitamo ayahe? Aha ngaha rero igisubizo nta kindi ni B, ni amatara kamenabihu y'imbere. Ni amatara kamenabihu y'imbere. Ku manywa urumuri rudahagije, hatabona neza, niyo matara y'urugendo tugomba gukoresha. 18. Ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe? Mbese ni hehe byemewe kunyuranaho mu nzira y'icyerekezo kimwe? A. Ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. B. Kunyuranaho ntibyemewe. C. Ku gisate kiri iburyo bw'umuhanda. D. Ku gisate cy'ibumoso cyangwa iburyo. Mbese ni hehe ubona wahitamo? Ese ni A. Ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. B. Kunyuranaho ntibyemewe. C. Ku gisate kiri iburyo bw'umuhanda gusa. D. Ku gisate cy'ibumoso cyangwa iburyo. Aha ngaha rero igisubizo nta kindi ni A, ni ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. Igisubizo ni A, ku gisate kiri ibumoso bw'umuhanda. 19. Ni iki wakora mbere y'uko uhindura icyerekezo? Mbese ni iki wakora mbere y'uko uhindura icyerekezo? A. Gutanga ikimenyetso cy'ukuboko no gukoresha amatara ndangacyerekezo. B. Itegereze neza niba icyapa kikwemerera guhindura icyerekezo. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese muri ibi ngibi ni iki wakora mbere yo guhindura icyerekezo? A. Gutanga ikimenyetso cy'ukuboko no gukoresha amatara ndangacyerekezo. B. Itegereze neza niba icyapa kikwemerera guhindura icyerekezo. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha ngaha igisubizo nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Icyo ugomba gukora ni ugutanga ikimenyetso cy'ukuboko no gukoresha amatara ndangacyerekezo, noneho ukabanza ukitegereza neza niba icyapa kikwemerera guhindura icyerekezo. 20, ari nacyo cya nyuma. Kuki tugomba gucana amatara mu gihe hatangiye kwijima? Mbese ni iyihe mpamvu ituma tugomba gucana amatara mu gihe hatangiye kwijima? A. Kugira ngo akerekana muvuduko kagaragare neza. B. Kugira ngo abandi biborohere kukubona. C. Kugira ngo ujyane n'abandi bayobozi b'ibinyabiziga. D. Kuko amatara yo ku muhanda ari kwaka. Mbese wahitamo iki? Ese ni A. Kugira ngo akerekana muvuduko kagaragare neza. B. Kugira ngo abandi biborohere kukubona. C. Kugira ngo ujyane n'abandi bayobozi b'ibinyabiziga. D. Kuko amatara yo ku muhanda ari kwaka. Mbese wakora iki? Aha ngaha igisubizo nta kindi ni B, ni ukugira ngo abandi biborohere kukubona. Igisubizo ni B. Ni ukugira ngo abandi biborohere kukubona. Turabashimiye rero kuba mwadukurikiye, by'umwihariko wegeze kuri uyu munota. Tukwifurije intsinzi, reka tuzahure ubutaha.